Yes, inda gusuhuje nanone nguhaye ikaze kuri Rwanda Paparazzi TV ni very frank nkuko bisanzwe ikaze kuri mwese abo tugiye kuba turi kumwe namwe muri aya makuru ndetse tugakomezanya kugeza tuyasoje nizere ko muri tayari nanone ngo tujyane gatanu kuri gatanu ndagushimira wowe dutangirana aya makuru ndetse tukanayakomezanya utajya uwe makuru uri hano udukurikirana gatanu kuri gatanu uri wa kubahwa kandi turabigushimira tubikuye ku mutima twihute cyane muduhe izo subscribe vuba na bwangu noneho mwibuke munakande no kunzogera kugira ngo mujye mubonera amakuru ku gihe kuko niyo gahunda yo kubaha amakuru namwe mukagera aho ngaho mwiteguye guhitamo yareba reka twihute cyane tujye mu ngingo z'ingenzi zigize aya makuru mujye mwibuka mukande kunzogera kugira ngo mujye mutangirana natwe aya makuru katujye muri Iran tubanze turebe ibyo leta z'ubumwe za Amerika itangazeye ku matangazo ya Iran yo gushaka gutera ubwami bwa Saudi Arabia niki leta z'ubumwe za Amerika ivuze mu burakari bwinshi ivumbutseyo Gasopo Iran wumva amagambo ikoresheje niyo ngiye kuba ngusomera nta na rimwe nciye ku ruhande noneho ubundi nyakuramburira wiyumvire uko Amerika ibwiye Iran Amerika igize gutya ivayo ivumbutse yihuse cyane abwira Iran irabasobanurira iti turashaka kubabwira yuko twabonye yuko mushaka kugaya ibitero ku bwami bwa Saudi Arabia ndetse na Iraka sinzi niba mwararyamye mugabo gacya mu gitondo mwarose yuko mugiye kujya gutera Saudi Arabia ati rwose aho ngaho ho murimo murasa n'abakina n'umuriro utazima bakomeje bavuga hano aya magambo yavugwaga na Minister of Defense ya Leta Zunze Ubumwe za Amerika ndetse nyuma gatoya na Biden yaje kugira ikintu avuga ahangaha barabasobanura bati murimo murakina n'umuriro ibyo mukina nabyo ntabwo mubizi niba mwiyumva ko mufite imbaraga mukaba mwiyumva ko mufite ubushobozi ni mugerageze mwatake ubwami bwa Saudi Arabia murahita mubona Amerika niki yubatse cyangwa nizihe mbaraga ifite ati mwibeshye gato ya mugatera Saudi Arabia cyangwa Iraka muraba mufite ibyo mushaka cyane bimwe mudashobora gupfa mwiboneyeho cyakora birashoboka yo ko imperuka yanyu ishobora kuba yabagereyeho yenda mukaba muri bo mutakamba mutewe n'imyiga garagambye maze iminsi iri mu gihugu cyanyu mukaba muri mu mushaka kwiyenza kuri ibi bihugu ni mu byiyenzeho rero biza kubabaho byose nizere ko mutazabitakira cyangwa undire katugaruke mu yandi makuru mukanya ndaje nimuje kuregewe ndaje nyabaramburire fresh niba muri tayari reka tugende tujye muri leta zunze ubumwe za Amerika niho tugiye duhere muri New York tuhave dukomereze Washington DC abanyarwanda mwese muri aho ngaho nizere ko muri tayari kugira ngo tujyane gatanu kuri gatanu mushobora kuba muherereye muri Boston cyangwa abandi muri Houston mwese aho muri mbahaye ikaze nimuze tubane muri aya makuru tuhashumike ndetse nizere ko buri muntu wese w'umunyarwanda uri muri leta zunze ubumwe za Amerika aba ari aho ngaho yateguye kuba agendana natwe tujye muri Kansas hari abanyarwanda batandukanye ari kubahagarariye ari wa ambasada ni Baraka Baraka tuguhaye ikaze nawe ngwino tubane muri aya makuru tuhashumike ndetse turushaho kubana nawe ndabizi ko uri umutaramu utajya ucikwa kuba uri kumwe natwe tujye Miami hariyo ba Suzanne ndetse hariyo n'abandi bitwa ba Christian nun tuhava dukomereze muri Nevada namwe mwese abari yongeye abanyarwanda mudukurikirana ikaze reka twirukanye dusubire muri aya makuru ni Minister of Defense ya Leta Zunze Ubumwe za Amerika ihaye Gasopo Iran mu bintu byo gushaka gutera Saudi Arabia ndetse na Iraq irababwiye iti cyakora wasanga muri bo mushaka kwicukurira imva ati Iran mwarigenje hano niho mushobora kuba mushaka gukomera imbarutso nyuma y'igisebe kinini tubarwayeho wasanga igisebe mugiye kugitoneka ati ni mwibeshye ntimubigarukirize mu magambo mubishire mu bikorwa niba koko mwiyemeje kujya gutera Saudi Arabia ntimubigarukirize mu magambo iyi ni leta zunze ubumwe za Amerika yabwiraga Iran ati ntimubigarukirize mu magambo nimubikore nibwo dushaka kugira ngo turebe imbaraga zanyu aho zigarukira n'ubundi ni igisebe twari turwaye wabona mu gitonetse noneho ubundi tugahita tubereka aho tubera kaga ngayo nguko nibwo murimo murabyumva ukuntu byatangiye
ndetse bagerageza no kumvisha Saudi Arabia ibibazo bya bagerageza no kumvisha Iran ku bibazo byabo bwite nta hantu bihuriye na Saudi Arabia ndetse na Iraq bati niba mwarabuze niba mwarabuze umuti w'ikibazo cyanyu cy'abari kwigaragambya mu gihugu cyanyu mwo gushaka kubigereka ku bihugu bitekanye bituje nta kibazo bifite ngo nibyo biri inyuma y'imyigaragambyo yanyu. Saudi Arabia ni nyamahoro, nta gihugu na kimwe igikunda gutera. Iyi ni Amerika yabivugaga ati mwibeshye gatoya mukagerageza gatoya gusa n'abashaka byonyine no kwatera ibuye muri icyo gihugu murahura n'ibibazo bimwe bikomeye cyane. Yewe mushobora kuba mwibwira yuko Amerika ari yo gukinisha, ariko mwitondere ibyo bihugu bibiri kuko birimo ingabo zacu, icyo ni kimwe, kandi n'ikindi cya kabiri ni abashuti bacu. Aba ngaba bo tugomba kubarwanira uko byagenda kose, nta miyaga ntaki igihugu cyose cyashaka kugerageza gutera ibi bihugu byanze bikunze ubusa n'uri gutera kuri Amerika. Nta mpamvu yo kubya twanegirija cyangwa ngo tujye kubitekerezaho rimwe cyangwa kabiri, byanze bikunze tuba tugomba gukora ibishoboka byose tukerekana ko duhari kandi tugomba kubarwanirira. Niba mushaka amahoro nimutekereze kuba mwatera ubwami bwa Saudi Arabia, kuko byanze bikunze Iran mwaba mugiye guhura n'ikibazo mutabasha kwikuramo. Amakuru yakomeje, hanyuma na Biden avayo agira icyo avuga mu kanya ndakubwira na Iran icyo yatangaje. Biden yavuze ati murakina n'ibyo mutazi, ntimuzigere murota cyangwa niba mwarose nabi murimo mushaka kwibwira yuko mwarose mujya gutera igihugu cya Saudi Arabia, mujye mukigendera kure kandi mucyubahe, kuko ntabwo Saudi Arabia iri mu myigaragambyo yanyu. Ikindi cya kabiri, Saudi Arabia bizwi ko ari igihugu cy'amahoro. Niba mwumva cyakora mwarambiwe ubutegetsi bwanyu nk'uko mwari musanzwe n'ubundi bujenjetse kubera imyigaragambyo, ni Biden mutere Amerika muraza kubona ikibaviramo ubwo butegetsi bwanyu turabubakiza, noneho ubundi mugenda amahoro. Naho ibyo kwikomeza mwiyenza mukomeza mwumva yuko ibihugu byose birimo bigabaho ibitero cyangwa ari byo biteza imyigaragambyo, ibyo nta na hantu na hamwe bihuriye. Gusa tubahaye warning mutagerageza kongera gutekereza Saudi Arabia mwishira mu majwi yanyu muvuga ko mushobora kuyigabaho ibitero. Nyuma yaho komanda uyoboye ingabo za Saudi Arabia yavuyeyo aravuga ati uretse na Leta Zunze Ubumwe za Amerika kuba yenda yadutabara ikaza kudufasha mu gihe Libya Iran yaba igerageje kudutera, natwe ubwacu dushobora kwirwanaho. Ntabwo dushobora kwemera yuko Iran yagerageza kuzunguruka igihugu cyacu igashaka kucyogeramo burimiro cyangwa itekereza yuko iki gihugu cyacu ishobora kuba yakitunyaga cyangwa ikadutera ikaba yagerageza kudufata uko yishakiye. Ntabwo bibaho. Nigerageza ikadutera turirwanaho, kandi byanze bikunze rakura isomo. Iyi ni komando uyobora ingabo mu gihugu cya Saudi Arabia, na uvuyeyo arababwira ati nta mpamvu nimwe yo gutinya Iran, nidutera ibi nitugabaho ibitero natwe turahangana nayo, byanze bikunze, kuko kugeza ubu ntabwo tuzi impamvu ki batanze itangazo bavuga ko bagomba kutugabaho ibitero kandi nta nyungu nimwe twebwe dufite mu myigaragambyo yabo. Iran nayo iragira iti mu cyemezo twafashe nta kintu na kimwe gishobora kutubuza kubagabaho ibitero, kuko turabizi ko aribo baduteza umutekano muke muri kino gihugu cyacu cya Iran. Rero bikaba rwose birimo bitana ba mwana. Komando uyobora ingabo zirwanira ku butaka uyu nguyu ni wa Iran yavuze ati twebwe dutegereje oda iva ku bakuru b'ibihugu by'igihugu cyacu, ubundi tugahita twataka ibi bihugu kandi tuzakubita command center y'ingabo z'Abanyamerika iri no muri Iraq ahiri turahazi, byanze bikunze kugira ngo itazajya ijya gutera inkunga Saudi Arabia mu gihe tuzaba turi gukubita Saudi Arabia. Ngayo nguko, reka dusimbukire mu yandi. Ndagushimiye we twabanye muri aya makuru, ndetse tukaba tukigendana kugeza aka kanya. Uwiteka kumpera umugisha we twabanye.